isomo rya 86 mu gitabo Umdatul Fiqh cya Ibn Qudama al-Maqdisi rikaba ni rya gatatu mu miryango igendanye n'umurage. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala khayri khalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Nimo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiwe n'abasangira ngendobe n'abazakomeza kugira ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo ngabo. Bavandimwe, dukomeje n'amasomo yacu mu bijyanye n'amasomo arebana n'umurage, aho umuyisilamu asabwa kuraga kandi ari n'umuco mwiza, ari n'uruhare rwiza n'umwanya mwiza nyagasanya Allah subhanahu wa ta'ala yasigiye umugaragu w'Imana, aho ashobora kugira icyo asiga atanzemo umurongo mu buzima bwe, hanyuma nyuma yo gupfa kwe bigakomeza ari ibikorwa byiza bikorwa kandi bishyirwa ku minzani ye. Aha ibingibi abigezemo uruhare atanga umurage nk'uwo nibwo abafite ibyiza byuzuye bidacagase. Naho iyo impuhwe cyangwa se imigisha ye ayisize ku mpuhwe z'abazungura be, uyu nguyu abashobora kuzabona izo mpuhwe cyangwa se ntazibone cyangwa se akazibona zituzuye nk'uko yabyifuzaga. Naho iyo asize ariwe utanze umurongo, icyo gihe uwisilamu hari uburenganzira bwamuhaye bwo kugira ngo abashe gutanga cya kindi cyo yifuza ko kizamubungabunga kandi kikanamusigasira imbere Allah subhanahu wa ta'ala. Angaha umwanditsi rahimahullah mu gukomeza gusobanura amagambo amategeko n'amabwiriza agenga umurage muri Islam aravuga rahimahullah, aravuga ngo faslun, ikindi cyiciro cy'amategeko cyangwa se undi mwanya w'amategeko mu yandi mategeko runaka. Aravuga rahimahullah, aravuga ngo wa idha batalat alwasiyatu aw ba'daha raja'a ila alwaratha. Iyo umurage upfuye, iyo umurage upfuye cyangwa se igice kimwe mu bice bigize umurage kikaba ari igice kidahwitse, aravuga ngo raja'a ila alwaratha, icyo gihe cya kindi gipfuye kigaruka ku bazungura cyangwa se wa murage wose iyo upfuye ugaruka ku bazungura. Aha nuko uwisilamu ntago bwigeze bwemera ko umuntu mu mitungo hajyamo ibijyanye n'igoragoza, cyangwa se ngo umuntu naramuka atanze umutungo uyu mutungo abantu bakagira urujijo rw'aho ugomba kujya cyangwa se aho yari yawutanze hakabura. Angaha ntago uwisilamu uvuga ngo babandi bawuhawe bahita bawushakira ahandi bawushyira, ahubwo ugomba gusubira kwa nyirawo, hanyuma nyirawo akaba ariwe utanga umurongo waho hari busimbure hahandi hari hagenewe wa mutungo. Aha ku murage nyir'umutungo aba yapfuye, no mu gupfa kwe umutungo we uhita uhinduka umutungo w'abazungura, bityo kugaruka kuri we aramutse icyo gikorwa cyangwa se urwo rujijo rwabayeho mu buzima bwe, icyo gihe ne wahita noneho atubwira cyangwa se akadukosorera ahajya wa murage. Naho iyo urwo rujijo ruje nyuma yo gupfa kwe cyangwa se icyo kibazo kikavuka nyuma yo gupfa kwe, icyo gihe umutungo we wahindutse umutungo w'abazungura. Niyo mpamvu umwanditsi rahimahullah avuga ngo iyo umurage upfuye cyangwa se hakagira ibice muri mu murage bipfa, icyo gihe wa mutungo ugaruka cyangwa se ukagarukira abazungura kubera ko nibo banyira umutungo. Kugira ngo urusheho kubyumva, umwanditsi rahimahullah yatanze urugero aravuga ngo falawasa an yushtara abdu zaidin bimiati fayutaqa famata aw lam yabi'uhu sayyiduhu falmi'atu lilwaratha. Aravuga rahimahullah ati urugero kugira ngo wumve umurage wapfuye, ati umuntu aramutse araze ko namara gupfa hazafatwa amafaranga amadirihami ijana cyangwa se hazafatwa miliyoni, urugero w'umutungo we, iyo miliyoni izagurwe umucakara runaka hanyuma arekurwe. Umwanditsi yatanze urugero rw'umucakara witwa Zaidi, hazagurwemo Zaidi w'umucakara hanyuma Zaidi ahite abohorwa, hanyuma Zaidi akaza gupfa mbere yuko agurwa ngo abohorwe bakiri mu masezerano cyangwa se bari mukiri mu bwumvikane, akaza gupfa. Aravuga ngo awulam yabi'u sayyiduhu, cyangwa se nyiri umucakara akanga kumugurisha kugira ngo amucakara be abohorwe. Aravuga ngo falmi'atu lilwaratha, rya jana cyangwa se ya miliyoni cyangwa wa mutungo wagenewe gukoreshwa cya gikorwa, icyo gihe uhinduka uw'abazungura cyangwa se ugaruka ku bazungura. Aha niwitegereza uri bubonemo ibintu bibiri. Ikintu cya mbere ni ukuvuga ngo wa wundi watanze umurage we yawugeneye ikintu runaka, bisobanuye ngo ntago dushobora kuvuga ngo kubera ko uyu murage wari wagenewe umucakara Zaidi
hanyuma Zaidi akaba apfuye reka tujye gushaka undi mucakara witwa urugero Kasimu hanyuma abari we tuza kubohora la ntagari gutyo bigenda ni nkuko nguko aramutse avuze ati nsize mu mutungo wanjye muzavanemo urugero wenda miliyoni icumi mwubake umusigiti mu gace runaka mu kibanza runaka n'ibintu runaka hanyuma ka gace na cya kibanza bigasangwa ko bidashoboka cyangwa se bikangwa cyangwa ntibikunde ko cyubakwa mu wa musigiti ahangaha ntago bavuga ngo ya mafaranga yari yagenewe umusigiti tuyimure mu kandi gace cyangwa se tuyajyane ku kindi kibanza iyo yarangije kwemeza akavuga ati mu kibanza runaka ahantu runaka ungana gutya na gutya hanyuma hahandi hakaba hadashobotse nko kuba urugero hatenguka cyangwa se hakaba hanyura nk'umuhanda n'urugero cyangwa se banyiraho bakaba badashobora kuhatanga cyangwa hakaba haragenewe ibindi bikorwa bitashoboka ko hajyamo n'umusigiti icyo gihe wa mutungo cyangwa se wa murage uba ari umurage upfuye n'icyo cyitwa gupfa k'umurage icyo gihe wa mutungo usubira kubazungura ntago bavuga ngo nta nubwo tuvuga ngo tugiye kuvunjamo undi musigiti ahandi mu cyaro begeranye kugira ngo babanyacyaro n'ubundi bajye bajya mu cyo begeranye hanyuma bajye gukoramo y'amasengesho ahangaha ibyo ngibyo ntago babikiri wa murage ahubwo bigiye kuba ubushake bw'abazungura nibaramuka bavuze bati okay no biranze hano ariko ubwo byanze igitekerezo cy'umubyeyi wacu cyangwa se cy'umuzungurwa wacu turacyubahiriza hubaka umusigiti hafi yaho ngaho icyo gihe aba bakoze igikorwa cyiza kigaruka nanone kuri bo no kuri wa wundi ariko ntago aba ari wa murage ushyizwe mu ngiro kuko umurage ushyirwa mu ngiro nk'uko nyirukuraga yawuraze umwanditsi rahimahullah aravuga ati wa in wasa bi mi'atin naho nanone ashobora gutanga umurage urugero w'ijana aravuga ngo tunfaqu ala farasin habisin famata fahiya lilwaratha ashobora no kuvuga ati aya mafaranga iri jana nditanze ngo rizafashe kuri iriya farasi runaka yarwanaga mu nzira ya Allah subhanahu wa ta'ala yifashishwaga mu kurwana mu nzira ya Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma ya farasi ikaza gupfa icyo gihe iyo ipfuye ya mafaranga atarayitangwaho cyangwa se hameje gutangwaho amwe muri yo andi atarayitangwaho icyo gihe asigaye yose agaruka kuri ba bazungura kubera ko aho yagenewe mu murage haba havuyeho ni nk'uko nguko urugero mu gihe tugezemo aramutse avuze ati aya mafaranga azasanishwe umusigiti runaka nindamuka mpfuye umutungo wanjye azavanwe mu miliyoni isanishwe umusigiti runaka hanyuma uwo musigiti ukaza gusenyuka ntago tuyafata ngo tuyajyane ku wundi musigiti kubera ko uyu musigiti niwo yari yarangije kwemeza no guhamya icyo gihe ntago dukuraho wa mutungo ngo tuwujyane ahandi ahubwo tuwugumisha hariya ni nk'uko nguko ashobora no kuvuga ati uzatangwe kuri iyi modoka runaka urugero ifasha mu gushyingura hanyuma ya modoka ikaza gushya ntago tuvuga ngo turashaka indi modoka n'ubundi ikora akazi nk'ako ngako cyangwa se ngo tuyaguremo indi modoka oya icyo gihe niba yari yavuze ati aya mafaranga azayigurirwemo amapine cyangwa se azayigurirwemo indi moteri cyangwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo icyo gihe iyo ya modoka urugero ihiye cya gikorwa kikaba ntacyo cyamara kuri cya gikorwa batanzemo bashyizeho umurage icyo gihe wa murage usubirana abazungura kubera ko uba watakaje umwanya wawo bityo umwanditsi rahimahullah izi ningero yaraguhaye yaratanze kugira ngo turusheho gusobanukirwa cyane kurushaho aravuga nanone ati wala wasa an yahujja anhu zaidun bi alfin aramutse nanone nabwo kandi atanze umurage avuze ati mu mutungo wanjye muzakuremo igihumbi cyaba ari cy'amanyarwanda niba bishoboka cyangwa se ari cy'amadolari niba bishoboka cyangwa se cy'amafaranga runaka cyangwa se n'ikindi kigereranyo cy'amafaranga runaka ayo bishoboka ataya amafaranga azakurwemo mu mutungo wanjye hanyuma ahabwe Zaidi ankorere umutambagiro mutagatifu Zaidi n'uwari wese mu bantu ariko ubwiye avuze ngo Zaidi ni nk'uko umuntu ashobora kuvuga ati aya mafaranga azahabwa urugero Muhammadi urugero amafaranga azahabwa uwitwa Zaidi cyangwa se azahabwe umuntu runaka akamuvuga mu izina akamwemeza kugira ngo ankorere umutambagiro mutagatifu aravuga ngo umwanditsi rahimahullah aravuga ngo falam yahuj wa wundi wahawe wa murage wo kujya kumukora umutambagiro mutagatifu ntabashe gukora wa mutambagiro mutagatifu hari n'igihe uyu nguyu utanga umurage ashobora kuvuga ati uyu aya mafaranga uyu murage cyangwa se iyi hija azayikore mu mwaka wenda urugero wa 2025 n'urugero hanyuma wa mwaka wa 2025 bikagera n'urugero bikaba byagera nta hija ihari
nkuko bishobora kuba wenda urugero ari igihe cy'intambara cyangwa se ari igihe cy'uburwayi n'ibyorezo cyangwa se wa wundi akaba arwaye mu gihe abandi baragiye kujya mu mutambagiro we akaba arwaye arembye ari ku buriri adashobora gukora umutambagiro cyangwa afite indi nzitizi iyo ariyo yose cyangwa se n'icyo gihugu kitemerewe kujya muri hijja kuri uwo mwaka n'ibindi nk'ibyo ngibyo iyo atabashije gukora hijja muri uwo mwaka watanzwemo umurage ahangaha ntago ubuyisilamu bwemera ko tuvuga ngo reka noneho ajyeho mbere yaho gato cyangwa se azajyeho nyuma yaho kubera ko umurage ugomba kubahirizwa no gushyirwa mu ngiro nk'uko wavuzwe ahangaha turibuza no gutanga n'icyitonderwa ariko nta n'icyo bitwaye tugitanze ho none ahangaha wa wundi wese utanga umurage muri isilamu ni byiza ko agisha inama abamenyi n'abasobanukiwe imiryango yo kwitanga yo kwitangwamo n'ahantu heza ashobora gushyira umutungo we ukatubuka kandi ukagira akamaro cyane kurusha abandi. Ni kimwe n'ushaka gukora waqfu, ushaka gukora isadaka z'ibikorwa remezo cyangwa se ushaka gutanga isadaka iyo ariyo yose. Mu Isilamu ntabwo ari byiza ko ufata umutungo iyo ari umutungo by'umwihariko ushobora kugira icyo ugaragaza n'icyo uhindura mu buzima bw'abayisilamu mu kubaka idini. Si byiza ko weho watekereza utekereje ugahita ushyiraho wa mutungo kuko ushobora no gusanga naho ngo wishyize hatari hakenewe ariko wegereye abavugabutumwa ukegera abamenyi bashobora kugira inama ikomeye cyane bakakwerekera ahafite akamaro kurusha ahandi kugira ngo wa mutungo wawe uzakomeze kugira akamaro cyane kandi ukomeze no kubyara umusaruro ukomeye cyane imbere Allah subhanahu wa ta'ala. Weho jazakallahu khayran imana ikongerera ibyiza warangije kugira igitekerezo kandi warangije no gutera n'intambwe noneho mu rwego rwo kunoza iyo ntambwe ni byiza ko iyo ari umutungo ufatika ugiye gutangwa mu nzira y'Imana byaba ari muri waqfu byaba ari mu isadaka byaba ari mu murage ni byiza ko ujya inama n'abamenyi bakakwereka inzira nziza cyane yo kuba watangamo iyo sadaka yawe ariko icyitonderwa aba ari umumenyi nyamumenyi kandi abe ari umwizerwa uribuze kushyira mu ntoki ze izo nshingano. Si ngombwa kumushyira mu ntoki ze inshingano z'umutungo kuko kwizerwa iyo tuvuze kwizerwa hari uhita yumva yuko hari uwo azahereza umutungo kugira ngo awakire na ariko uyu muntu yizerwa atinya n'Imana mu idini ye niyo atanze inama atanga inama itabogama ntagashobora gukurura yishyira kugira ngo gusa wa mutungo ugiye gutangwa ugere hafi ye cyangwa se izagaragare ko yawugizemo uruhare ahubwo atanga inama idashidikanywaho kandi inama atanga nta wundi ashaka ko amwishimira usibye Allah subhanahu wa ta'ala bityo akugira inama nziza kandi nanone ikindi aba bari mu gikorwa cyane nk'abavuga butumwa nibo baba bazi ahababaye cyane kurusha ahandi mu nkingi z'idini bityo bakavuga bati aya ngaya yagiye mu mfuruka runaka aya yagira akamaro kurusha ibindi cyangwa igikorwa runaka gisimbujwe iki ngiki byagira akamaro kurushaho cyangwa igikorwa runaka gikozwe mu buryo runaka cyangwa kigakorerwa ibunaka cyagira akamaro kurushaho bityo umuntu agatanga isadaka mu buryo bunoze cyane cyangwa se umurage mu buryo bunoze cyangwa se wapfuye akayikora mu buryo bunoze kugira ngo izarusheho kugira akamaro. Ni na byiza ko kuri uwo wundi ushatse kubyikorera atabifunga cyane ngo umuntu niba agiye gutanga umurage cyangwa se agiye kubaka wakfu isadaka ihoraho y'igikorwa remezo ngo agishyiremo ibihato byinshi cyane ku buryo hari igihe kizagera kugira ngo abantu babone wa wundi wagenewe cya gikorwa bizabe ari ingorabahizi. Ibyo nabyo ntago bikwiye ntago ari byiza ahubwo ibyiza nuko umuntu arekura isadaka ye akayishyira muri rugari kurushaho niba urugero ari umurage atanze w'umutungo akavuga ati uyu mutungo uzafasha wenda urugero imisigiti runaka bazahere ku musigiti runaka nibabona ari ngombwa cyangwa se nibishoboka banagure cyangwa se bawujyane n'ahandi cyangwa se avuga ati uzafashe abanyeshuri b'idini biga idini y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se akavuga ati uyu murage wanjye uzafasha abavuga butumwa beza kandi b'inyangamugayo cyangwa se akavuga ati isadaka yanjye izajye ku ishuri runaka mu mashuri ya Qur'ani cyangwa uzajye gufasha umusigiti mu misigiti y'abayisilamu. Ahangaha nibyo biba ari byiza kurusha kuba weho wagena ikintu runaka ukagifunganya mu mpande zose hose hakaba hari ibihato ku buryo rimwe na rimwe hari igihe bizarangira nawe umurage wawe cyangwa se isadaka yawe ibaye ipfuye nk'uko twavuze ngo ni umurage upfuye. Bityo aramutse avuze ati azakore hijja mu mwaka runaka hanyuma uyu Zaidi wahawe uyu murage akaba atabishoboye cyangwa se umwaka bikaba bitari buze gukunda ahangaha umwanditsi rahimahullah aravuga ngo falam yahujju fahiya lilwaratha wa mutungo wagenewe wa mutambagiro ugomba kugarukira abazungura nabo bakawuzungura bakanawugabana bashingiye ku gitabo cy'Imana na sunna z'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama.
aravuga ngo wa in qala al musa lahu a'tuni az-za'ida 'ala an-nafaqati al-hajj aravuga ngo lam yu'ta shay'an noneho wa wundi wari wahawe umurage w'ukari uzakora umutambagiro mutagatifu urugero umuntu ashobora kuvuga ati ni ndamukapfuye umutungo wanjye hazakorwemo miliyoni 10 zigiye gukore zihabwe runaka agiye kunkorora umutambagiro mutagatifu hanyuma muri cya gihe azajya gukora umutambagiro mutagatifu uyu nguyu wahawe umurage akaba atari uzako atashobora kujya gukora umutambagiro cyangwa se umutambagiro ukaba ufite ikibazo runaka kidashobora kubahirizwa cyangwa se udashobora gukorwa muri icyo gihe hanyuma wa wundi akaza akavuga ati nibyo nyakwigendera yavuze yasize avuze ko miliyoni 10 zatangwa zikampabwa kugira ngo njye kumukorera umutambagiro ariko simbishoboye ariko umutambagiro agaciro kawo urugero ni miliyoni 7 bityo izeshatu zisigaye kubera ko agaciro k'umutambagiro ari miliyoni 7 izeshatu zisigaye ni nkaho ari impano yashatse kumpa no kunshimira ku gikorwa nzaba namukoreye cyangwa se agira ngo ananteze imbere muri ibyo byarenze kuri bya bindi byagenewe cya gikorwa runaka nagombaga gukora akavuga ati none ibi ngibi mubimpe kubera ko nubundi hija yarapfuye ariko icyo iyo neza cyangwa se iyo nkunga yashakaga kunyongereramo muri icyo gikorwa nubundi yo nari nkwiye kwihabwa ahangaho umwanditsi rahimahullah aravuga ngo lam yu'ta shay'a nta kintu na kimwe ahabwa uyu nguyu kubera ko niba ari n'impano n'impano ariko yari ishingiye ku mutambagiro no ku neza runaka no ku gikorwa runaka agomba gukora hanyuma ibisigaye ukabihabwa byaba ari igihembo cy'uya wabize byaba ari ishimwe ry'igikorwa wakoze byaba ari ukukubungabunga cyangwa se agashaka kuguheramo ariko aciye mu gikorwa runaka icyo gihe cya gikorwa ashatse kuguheramo kitabashije kuboneka mu murage muri Islamu ntacyo uhabwa nta nubwuza ngo uvuge ngo icyari cyagenwe cyari iki n'iki ngiki agaciro kacyo nakangaka ibirenze kuri ako gaciro ngaho mu bimpera ahangaha ntacyo uhabwa iyo umurage utawuje uko usabwa kuzuza aravuga rahimahullah ati walau mata al-musa lahu qabla maut al-musi au radda al-wasiya aravuga ngo rudda ila al-waratha aravuga ati noneho umuntu aramutse ahawe umurage wo gukora igikorwa runaka mu idini agikorera wa wundi witabye imana hanyuma wa wundi wahawe umurage wo kuzashyira mu ngiro igikorwa runaka akaza gupfa mbere y'uwo muraze umuntu amerewe nabi cyangwa se atanze umurage aha icyitonderwa ntago umurage muri Islam utangwa n'umurwayi urembye nta nubwo umurage utangwa n'umusaza ugeze mu zabukuru uri hafi gupfa n'umuntu muzima ufite imbaraga yemereye gutanga umurage niyo mpamvu muri hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama avuga ngo ma min haqqi imri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusi fihi yabitu laylatayn illa wasiyatuhu maktubatu indahu ati ntago arimo kuri kumwemera mana ufite icyo ashaka gutangamo umurage ko yarara amajoro abiri muri indi riwaya thalathata layal akavuga amajoro atatu ko yarara atarandika umurage we ngo awibikeho ku musego we ntago bikwiye nta nubwo ari byo bityo ntago umurage ari uwo abarembye gusa n'abazahaye ahubwo n'umuntu muzima ashobora gutanga umurage ariko n'urembye kandi uzahaye ashobora gutanga umurage akawuha abazima abazima bakamutanga gupfa kandi yararembye kandi azahaye ibyo ngibyo ni ibisanzwe bityo aramutse atanze umurage hanyuma wa murage uwo yawuhaye kuzawushyira mu ngiro akaba ari upfa mbere ya wa wundi waraze icyo gihe wa murage uba upfuye kubera ko umurage umwanya wawo ni nyuma yo gupfa kuwaraze iyo atari yapfa ntago wa murage ugira ushyirwa mu ngiro keretse iyo bigaragaye ko yashatse ko wa murage uhita utangira gushyirwa mu ngiro mbere y'uko apfa iyo ashatse kuhita utangira gushyirwa mu ngiro mbere y'uko apfa harimo ibice bibiri iyo ari ibice bigendanye n'umutungo ahangaha ureberwa muri yandurirwa mu y'umutungo wa kimwe ya kimwe cya gatatu nk'uko twabonye amasomo y'ubushize naho iyo ari umurage wishyirwa mu bikorwa ry'ibindi bikorwa ibyo ngibyo nta gushidikanya ko bishyirwa mu bikorwa nko kuba yamuraga urugero kuzamureberera abana be hanyuma agahita atangira ubu ngubu uyu nguyu azaha yari mu buriri nko kuba wenda urugero yari umwana w'uruhinja agiye gusiga cyangwa se ari umwana urwaye wenda urugero urwaye mu mutwe cyangwa se wasaze cyangwa se ufite ikindi kibazo agahita atangira kumureberera ubu ngubu ibyo ngibyo ntacyo bitwaye aramutse ikimenyetso ariko kigaragaza naho ubundi ishyirwa mu bikorwa niyishyuzwa no kugira ngo bibe inshingano bigomba kuba ibyo ngibyo ari uko watanze umurage amajije kwitaba imana
mwanditsi rahimahullah aravuga ati rero iyo umuntu atanze umurage uwo araze agapfa mbere yuko uyu nguyu watanze umurage apfa no kuvuga ngo wagombaga gushyira mu ngiro umurage niwe upfuye mbere cyangwa se wa wundi watanze umurage akisubira mwanditsi rahimahullah aravuga ngo awradda alwasiya cyangwa se akisubira kuri wa murage yari yatanze yari yavuze ati azankorera umutambagiro mutagatifu hanyuma akavuga ati oya ntazawukore ntabwo nkimukeneye kawunkorera ahangaha hari ibice bibiri icya mbere hari ukwimura umurage akawushyira ku kindi kintu ibyo nta gushidikanya ugurimuka hari no kwica umurage gusa ariko ntagire icyo awusimbuza iyo ntacyo awusimbuje umwanditsi aravuga ngo radda ila alwaratha bya bindi byari byagenewe muri wa murage bigaruka mu bazungura n'ubundi ibyari byagenewe muri wa murage iyo ntacyo awusimbuje bigaruka mu bazungura umwanditsi rahimahullah aravuga ngo ولو وصى لحي وميت فللحي نصف الوصيه نصف الوصيه aravuga ngo noneho aramutse ahaye araze akaraga umuzima akaraga n'uwapfuye urugero ashobora kuba atazi n'amategeko y'umurage akavuga ati runaka muhaye umurage cyangwa se iyi miliyoni ni umurage wa runaka tubite amazina ni umubare wa runaka Hashim na runaka Qasim bazagabane iyi miliyoni mu murage ahangaha bikaza gusangwa ko urugero Qasim yari yarapfuye mbere na mbere yuko batanga no murage ahangaha umwanditsi rahimahullah aravuga ngo falil hayy nisfu alwasiya wa wundi muzima afata kimwe cya kabiri cya wa murage ntago bavuga ngo yari miliyoni yari yihaye Hashim na Qasim none Qasim yarapfuye Hashim natware iyo miliyoni yose la abadan ahubwo afata kimwe cya kabiri cya wa murage kubera ko niko kuri kwe na wa wundi watangaga umurage iyo atabagabanyije ngo avuge uko babigabana icyo gihe ni nkaha bavuze ngo babigabane mu buryo buringaniye kuko iyo ataragambiriye kubigabana mu buryo buringaniye yari kuvuga ngo urugero Hashim afate 70 Qasim afate 30 ku ijana ariko iyo atabivuze ubwo ni ijana ni 50 kuri 50 icyo gihe iyo umwe yapfuye undi ari muzima nkuko twabivuze umurage uhabwa cyangwa se utangwa nyuma yo gupfa iyo dusanze wa wundi yarapfuye icyo gihe igice cy'umurage kijya kuri wa wundi muzima hanyuma uwapfuye umurage we ukagaruka mu bazungura nkuko twabivuze ngo umurage uramutse upfuye igice kimwe aha niho upfuye igice kimwe kuko ntago umuzima araga abapfuye ntago umuzima araga abapfuye ahubwo umuzima araga abazima hanyuma bagahabwa imirage yabo nyuma yo gupfa kwe mwanditsi rahimahullah aha atanze urugero rw'abantu babiri baragwa umwe akaba yemerewe kwakira umurage undi atabyemerewe nta nubwo tuvuga ngo ya mafaranga yari yagenewe Qasim tuyafate tuyajyanye mu bazungura ba Qasim nk'umuryango we n'umwana we cyangwa umudamu n'ibindi ubwo yasize la icyo gihe umurage usubira muri ba bazungura be mwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati wa in wasa li warithihi wa ajnabihim bi thuluthi malihi falil ajnabiyyi sudus ويقف سدس الوارث على الإجازة aravuga rahimahullah ati noneho uyu muntu aramutse atanze umurage akaraga umwe mu bazungura be hanyuma akaraga n'undi uri hanze y'abazungura be akabaraga ko bahabwa kimwe cya gatatu cy'umutungo we urugero ashobora kuba ari umubyeyi yari afite abana mu bana be hari harimo umwana witwa Muhammadi hanyuma hari n'undi muntu wibunaka witwa Yunusu mathalan akavuga ati Muhammadi na Yunusu bazagabane kimwe cya gatatu cy'umutungo wanjye ahangaha nk'uko twabivuze twanabibonye nuko muri ba bazungura umuzungura ntago yemereye kuragwa kubera ko nyagasani hari iki gihe hari igendo yamuhaye mu bijyanye n'izungura tuzabona mu masomo y'izungura ahangaha umwanditsi rahimahullah aravuga ngo falil ajnabiyyi as-sudus wa wundi wo hanze ariwe Yunusu uyu nguyu we kimwe cya gatandatu nicyo ari buze gufata cy'umutungo kuko niba yamuraze kimwe cya gatatu cy'umutungo kimwe cya kabiri cya kimwe cya gatatu umutungo ni kimwe cya gatandatu icyo gihe ari buze guhabwa kimwe cya gatandatu cy'umutungo nkaho yavuze ngo aramuha kimwe cya kabiri cya wa murage ni kimwe cya kabiri cya wa murage niko mu mibare niko bimeze n'ubundi hanyuma arangije aravuga ngo wayaqifu sudusul warithi ala alijaza hanyuma cya gice cya kabiri cyagenewe wa muzungura cya gice cya kabiri cyagenewe wa muzungura aricyo cya kimwe cya gatandatu cya kabiri cyagenewe wa muzungura iki ngiki kizategereza kwemezwa n'abazungura be bagenzi be ko bemera ko uyu mutungo ujya kuri mugenzi wabo ahangaha
iyo umuntu araze umuzungura we ntago byemerwa keretse abandi bazungura babyemeye kandi bakabyemera nta gahato nta no guhatirizwa hanavuyemo umwe akabyanga ahangaha abamenyi bagaragaza ko icyo gihe wa murage nta gushyirwa mu ngiro kubera ko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala muri hadith sahih kuva ku ntumwa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala inna Allah qad a'ta likulli warith لكل وارث حقه فلا وصية للوارث أتي متجمعات من يكون يغسني الله سبحانه وتعالى يهاي ورمزونغورا أكريكوي بلكو نها مراجي أغوان بغوهاب أمزونغورا iyo umurage rero uhawe umuzungura abazungura bandi bagenzi be bafatanyije izungura ko imitungo ni yabo nibo bemeza niba koko uyu murage yarazwe uba impamo cyangwa se bakawushyira hamwe bose bakabigabana hanyuma iyo bawushyize hamwe bakabigabana ntawo bareba ikijisho nta nubagirira urwango nta nubitirira ubusambo cyangwa se n'izindi nyito mu nyito zitandukanye kuko ni ukuri kwabo bemeye guhuwo bashaka cyangwa se bakakumwima bemereye kwemerera mugenzi wabo umuzungura mugenzi wabo nta nubwo kandi byemeye ko bavuga ngo nafate uyu murage hanyuma ntazungure ntabwo byemeye ko bavuga ngo ntafate uyu murage hanyuma ntazungure keretse uwo murage uramutsungana n'ubundi nizungura keretse uwo murage n'ubundi usanzwe ungana n'igeno rye mu kuzungura ahangaha icyo gihe ntago abatwaye umurage abatwaye izungura naho iyo ibemeye ko atwara izungu umurage icyo gihe afata umurage yamara gufata n'umurage akagaruka no kuzungura kandi akazungura mu buryo bungana atari kuvuga ngo weho twe twaguhaye n'umurage ngo bityo ngo reka tuze udusigaye abadan icyo gihe iyo byemeye abagomba kumuha ukuri kwe kuzuye cyangwa se bakabyanga byose no uburenganzira bwabo kandi n'amahitamo yabo nta nubareba ikijisho dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yatworohereza mu buzima bwacu bwa buri munsi kandi ko yaduha gukomeza gusobanukirwa byinshi kandi byagutse mu idini ye kuko ari ushobora byose innahu wali dhalika wal qadir alayhi subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka